Reka mbasuze kandi nongere mbahe ikaze inshuti bakunzi bacu mudukurikira ku Ibendera TV. Nizere ko aho muri mumerewe neza, ariko niba hari nabo bitari kugenda neza ni ukwihangana. Turababwira ko mu karere ka Gatsibo ni mu ntara y'Iburasirazuba hari kuvugwa agatsiko kise APR Imparata kari kuzengereza abaturage. Turababwira kandi ko mu karere ka Rubavu hari kuvugwa abakekwa kuba ari abasirikare ba FARDC binjiye ku butaka bw'u Rwanda bakiba inka z'abaturage. Ngizi inkuru tugiye gusangira muri aka kanya, ariko reka mbanze fate akanya gato mbashimire. Niba ujya ufata umwanya wawe waba muto cyangwa munini ugakurikira inkuru n'ibiganiro tubagezaho hano ku Ibendera TV, uri agaciro gakomeye kuri twe. Imana rero iguhe umugisha kandi nawe wakoze subscribe kuri channel yacu, turagushimira cyane. Mwarakoze cyane guhitamo Ibendera TV. Ariko ku rundi ruhande turanibutsa mwe mutarakora subscribe kuri channel yacu Ibendera TV kuyikora kugira ngo mureke gukomeza gucikanwa n'inkuru tubagezaho hano umunsi ku munsi. Mu gusoza turaza kubaha nimero mushobora kunyuraho nyamwifuza gutera inkunga ibikorwa bya Ibendera TV. Nitwa na Christine Hirushwa, ni ku Ibendera TV. Ikaze. Mu karere ka Gatsibo ni mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Muhura mu kagari ka Mamfu haravugwa agatsiko k'insoresore kiganjemo abakora ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe kise APR Imparata. Bazengereje abaturage babatega bakabambura utwabo. Ni igikorwa usanga ngo gikorwa n'abacukuzi b'amabuye y'agaciro muri ako gace. Babikora mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Uwo babonye wese ngo bakibwira ko aje kubatangaho amakuru ajyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bakora mu buryo butemewe, nk'uko twabitangarijwe n'umwe mu bahuye n'aka gatsiko kakamwambura ndetse kakamugirira nabi kugeza ubu ngo akaba arembye. Uwahuye n'aka gatsiko witwa Sindayiga ya Jean Dodier yatangaje ko ibi byamubayeho tariki ya 8 mu Gushyingo muri uyu mwaka w'2024. Akaba ngo yarateze moto ikamugeza mu santere ya Karambi muri ako kagari ka Mamfu, nuko ngo aza kubona abagabo bamwadukiriye bagatangira kumukubita, biza no kurangira ngo bamugize intere. Uyu agira ati, inge nageze muri ako gasantere nteze moto ntacyo nigeze mvuga, gusa nagiye kubona numva abaramfashe batangira bambaza ngo nduwahe naho nerekeza, mbabwira ko nje mu gasantere ka Karambi, batangira abanyuka inabi bambaza ikingenza, nibwo batangiye kunkubita badukira moto yanzanye barayimenagura kugeza ubwo nyirayo yavanyemo akarenge akiruka akansiga. Uyu mugabo Sindayiga Jean Dodier avuga ko agahinda yagize ari uko yakubiswe abaturage bose bakiruka ntihagire umuntu umutabara. Agira ati, bitewe n'uko abaturage aho babazi ko ari abagome bose barirutse, nsigara nkubitwa kugeza ubwo ngiye muri koma hafi yo gupfa. Sinzi uko navuye aho, gusa naje kubwirwa ko ari umugiraneza watambukaga wangejeje ku kigo nderabuzima cya Muhura, babona ko ndenda gupfa, nabo banyohereza ku bitaro bya Kiziguro aho navuriwe kugeza anorohewe. Uyu mugabo avuga ko yagiye gutanga ikirego cye kuri RIB, gusa akaba akibaza impamvu ikibazo cye kidakurikiranwa ngo ababigizemo uruhare bafatwe bikamuyobera. Agaruka kandi ku kuba akagari ka Mamfu gakorana bya hafi n'abo bacukuzi
bucukuzi akaba ashinja ubuyobozi bwako kuba icyitso muri ubwo bucukuzi butemewe. Ku rukuta rwa X yahoze yitwa Twitter, ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo buhakana ubufatanye bw'akagari mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe, ahubwo bukizeza uwo muturage ko yabwegera agahabwa ubutabera. Mu kiganiro umuvugizi wa polisi y'u Rwanda SP Rutikanga Boniface aheruka kugirana n'abanyamakuru bakorera mu ntara y'Iburasirazuba, yavuze ko polisi itazihanganira umuntu uwo ari we wese ushaka guhungabanya ituze ry'Abanyarwanda. Avuga ko polisi y'u Rwanda irajwe ishinga n'umutekano n'ituze ry'Abanyarwanda, bityo abazajya bafatirwa muri ibyo bikorwa bibuza umutekano n'ituze bakazabiryozwa. Reka tugane ku nkuru ya kabiri tubagezaho muri aka kanya. Turababwira ko abasirikare bikekwa ko ari aba FARDC, ni ukuvuga abasirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, biravugwa ko binjiye ku butaka bw'u Rwanda mu karere ka Rubavu bakiba inka z'abaturage 8, ariko 2 muri zo zikaba ngo zaje kugarurwa ku bufatanye bw'abaturage n'igisirikare cy'u Rwanda. Izi nka ngo zibwe mu gikumba cya Gakuru Alphonse giherereye mu kilometero 1 n'igice uvuye ku mupaka uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ngo byabaye mu masaha ashyira saa 4 n'igice z'ijoro yo kuri uyu wa gatandatu tariki 17 Ugushyingo muri uyu mwaka w'2024 mu mudugudu wa Kanembwe mu kagari ka Busigari mu murenge wa Cyanzarwe. Mu kiganiro Gakuru Alphonse wibwe inka yahaye Bwiza yavuze ko abasirikare ngo baje bavuga ururimi rw'Iringara kubera ubwinshi bwabo ngo agakizwa n'amaguru. Agira ati abaje bari bambaye imyenda ya gisirikare iriho ibirango bya FARDC, bakaba batwibye inka 8, ariko dufatanyije na RDF muri iki gitondo tumaze kubona 2 imbyeyi n'iyayo bisa nkaho zananiwe kugenda kuko zabaga mu kibuga bakazisiga. Nyuma yo gutwarwa inka 4 za Gakuru, uyu muturage asaba ko yashumbushwa kuko izo nka ngo arizo yarategerejeho amakiriro, akanasaba ko u Rwanda rwakwegereza ingabo ku mupaka wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo umutekano wabo ukomeze kwizerwa. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Murindwa Prosper yemeje amakuru ariko anahumuriza abaturage bo muri aka gace. Agira ati inka z'abaturage zari ziherereye ahegereye umupaka wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kibaya zatwawe zerekezwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi tugiye gukorana inama n'abaturage twongere tubibutse kutegereza inka umupaka. Yaboneyeho gusaba abaturage gukaza amarondo kuko ngo hari ubwo bishoboka ko baba baripanze nabi byafata nk'amarondo y'umurimbo bakarica muri humye naryo rikamenya ibyabaye bitinze. Agira ati abaturage bamenye ko igihugu duturanye nacyo kirimo intambara kandi kirimo abantu batatwifuriza ibyiza, bakaze amarondo kuko bashobora kubaca muri humye iyo irondo ririho nk'umurimbo. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburengerazuba SP Karekezi Twizere Bonaventure yatangarije Bwiza ko abibye inka z'abaturage bataramenyekana. Agira ati abantu bataramenyekana bibye inka z'abaturage, aho amakuru dufite avuga ko bazambukije mu gihugu cy'abaturanyi. Andi makuru turacyashakisha ngo tumenye uko byagenze. Ikibaya cya Kongo gihana imbibi n'u Rwanda, kirimo ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zivanze na FDLR na Wazalendo, bikaba bikekwa ko bamwe muri bo ari bo baje kwiba izo nka mu Rwanda. Ibi ngo kandi si ubwa mbere byaba bibaye kuko ngo abasirikare ba FARDC binjiye mu Rwanda mu rukerera rwo ku itariki 5 Nzeri muri uyu mwaka w'2024 bashaka nabwo kwiba inka mu kagari ka Rusura mu mudugudu wa Kageyo, ariko bwo ngo barateshwa.
ngibyo ibivugwa, reka rero tugane ku musozo w'izi nkuru twabagezagaho. Turabashimira cyane mwe mubana natwe umunsi ku munsi mu nkuru n'ibiganiro bitandukanye. Turabasaba ariko inkunga yo gukora subscribe kuri channel yacu Ibendera TV, hanyuma ariko mukanadufasha gusangiza izi nkuru inshuti zanyu zitandukanye, ubundi tukageza amakuru kuri bose mu byiciro byose. Niba ushaka gutera inkunga Ibendera TV ushobora kunyura kuri nimero ya telefone ikurikira: akamenyetso ko guteranya 250 79 17 00 akamenyetso ko guteranya 250 79 17 00 Iyi nimero yakira amafaranga na message gusa, ubundi tukakwihamagarira mu gihe tubona ko ari ngombwa. Nitwa na Cretin Hirushwa, ndabashimiye cyane. Aha ni ku Ibendera TV, ngaho mugira amahoro n'amahirwe, Imana ibarinde.